Abana turabashuje cyane. Nicyo kiganiro cyanyu cyitwa Soma Some. Rero uyu munsi abana n'ababyeyi tubafitiye ikiganiro cyiza cyane. Turi bubasobanurire uko umwana ashaka kwiga inyuguti, uko ashaka kuzivuga, uko ashaka kuzandika. Namwe babyeyi muri burebereho uburyo butandukanye ukuntu wakwigisha umwana kwandika izo nyuguti. Pacifique araza kubasobanurira birambuye uko umwana ashobora kwiga kwandika izo nyuguti akoresheje ikaramu. Ngaho mukurikire, uyu munsi turabasomera inkuru nziza cyane yitwa Igiti Gitanga. Murakoze cyane, mureke turebe ibyo batufitiye. Babyeyi namwe bana, mbere y'uko dutangira tujye kumva inkuru nziza yitwa Igiti Gitanga. Ngaho mukurikire inkuru nziza cyane. Abana nongeye kubasuhuza amakuru yanyu nk'uko Feri yaramaze kubitubwira mu kanya. Buri gihe murabizi ko iyo turimo gutangira dutangirana agakuru gasekeje. Uyu munsi agakuru nabazaniye ni agakuru kitwa Igiti Gitanga. Igiti kigira gute gitanga, igiti kigira ubuntu, igiti cyatanze ibyo cyari gifite byose kigasigara nta kintu gisigaranye. Nizere yuko abana mumeze neza, mugiye gukurikirana agakuru. Agakuru ngiye kubasomera rero ngaka hano kitwa Igiti Gitanga. Umuntu wacyanditse yitwa Silverstein cyangwa bakamwita Shell. Igiti Gitanga. Igiti Gitanga. Kera, kera cyane habayeho igiti. Igiti kinini, igiti cy'inganza marumbo. Igiti kinini cyane. Icyo giti cyaje gukunda akana k'agahungu. Gikunda umwana w'umuhungu, umwana mwiza cyane, akana gato cyane. Buri munsi, buri gitondo, uwo mwana w'umuhungu yashoboraga kuza akaza yiruka, akaza akegera cya giti, akareba cya giti, akakitegereza. Oh, yashoboraga kuba yakwegera cya giti, akamanura amababi yacyo, akamanura utubabi dutandukanye, agakina natwo, akaguma akina natwa tubabi turi hejuru mu giti. Yashoboraga kwicara kandi agakora ibintu bitandukanye. Akabasha gukora urugori nk'urunguru. Agafata ya mababi, yamara gukoresha ya mababi, agakoramo urugori rugiye rutandukanye, agakoramo utuntu twinshi cyane tunejeje umwana yakomezaga gukina n'icyo giti. Yashoboraga kandi kurira icyo giti. Akakitegereza, akakireba, akavuga ngo nta kindi ngomba gukora uretse kurira iki giti. Icyo giti yaragifataga akacyurira, agakina nacyo uturenge twaye ngutu. Uturenge ngutu. Akurira akajya mu bushorishori, akajya muri icyo giti agakina nacyo. Igiti cyaramukundaga n'umwana nawe agakunda icyo giti. Yashoboraga kugenda kandi akicunda mu mashami ya cya giti. Igiti kikamuha umunyenga, nacyo kikabyishimira, bagahora banezerewe, bagahora bose bishimye. Mbega igiti gitangaje, mbega igiti kigira ubuntu. Barakinaga, bakishima, bakanezerwa, umwana n'igiti reka sinakubwira. Umwana iyo amaraga kwicunda mu biti, ariko iyo akinaga, agakina n'igiti cyane, yageragaho inzara ikamwica. Akumva mu nda haramwishe. Igiti kubera ko cyabaga gifite imbuto nziza cyane ziryoshye, igiti nta kindi cyataga gikora cyabwiraga wa mwana kikamubwira ngo akira urubuto. Nuko umwana yarangiza agafata urubuto rwe akarya. Yamara kurya akumva arahaze, akumva aranezerewe. Mbega igiti cyagiraga ubuntu, mbega igiti cyakundaga mwana, mbega igiti cyakundaga kana. Cyari igiti cyiza cyane.
Iyo umwana yamaraga kurya za mbuto nta kindi bakoraga bakinaga umukino wo kugira gute kwihishanya. Umwana akagenda kihisha igiti nguriya namubonye. Igiti nguriya nakubonye. Bagakina kwihishanya. Igiti cyakundaga umwana, umwana nawe yakundaga igiti. Bari inshuti cyane. Iyo umwana yakinaga agakina cyane akazenguruka ahantu hatandukanye yageragaho akananirwa. Yananirwa igikurikira umuntu ananiwe n'iki? No kuryama agasinzira. Nta kindi umwana yakoraga yahitaga aryama. Yaryama izuba ryabaga ryacanye ari izuba ryinshi cyane, izuba rikaka rikamucanaho, izuba rikaka ari byinshi cyane. Ryamucanaho ariko kubera ko igiti cyakundaga umwana, umwana nawe agakunda igiti, nta kindi cyahitaga kiba, igiti cyahitaga kizana igicucucucu kikaza kigatwikira wa mwana, igiti kikamubera umutaka. Umwana akaryama mu gicucu akagubwa neza, akumva ameze neza. Igiti cyakundaga umwana, umwana nawe yakundaga igiti. Bari inshuti cyane, barakundanaga cyane. Cyane ariko, cyane. Igiti cyari kishimye ku rwego rushimishije. Igiti cyari kinezerewe, byiza cyane. Ariko uko iminsi yatambukaga, hacagaho umunsi umwe, iminsi ibiri, iminsi itatu, iminsi ine, iminsi itanu, iminsi itandatu, iminsi, imyaka makumyabiri, imyaka cumi na. Iminsi niko yagendaga itambuka. Wa mwana w'umuhungu kakana gatoya kagezeho karakura. Kaba karekare, karakura cyane, aba umwana mukuru mukuru ufite imbaraga. Muzi byabaye, igiti cyasigaye cyonyine. Wa mwana w'umuhungu yarigendeye kuko yari yakuze, yari yabaye umwana w'umusore. Igiti gisigara ari cyonyine. Wa mwana w'umuhungu nguyu hano uko yagarutse angana, kandi twatangiye ari akana gatoya cyane. Hagaruka wa mwana yarabaye umusore. Igiti kikimara kumubona kiravuga, umwana ngwino unyurire, ngwino dukine, ngwino urye imbuto zanjye, ngwino ukore icyo ushaka, ngwino ujye ahari ho hose, ngwino twongere dukine, nari ngukumbuye. Umwana yahise asubiza cya giti arakibwira ngo reka nkubwize ukuri, ntabwo nje kugira ngo nongere nkurire, narakuze cyane ntabwo ndi uwo kurira, ndashaka kugura ibintu, ndashaka kwishimisha, ndashaka amafaranga. Ushobora kumpa amafaranga se? Igiti kiravuga ati ariko wambabariye, n'amafaranga mfite nta na kintu na kimwe mfite, n'amafaranga mfite niki naguha? Igiti kirangije kibwira umwana kiti fata ku mbuto zanjye, witwarire imbuto ubarize ujyana, ahasigaye ugende uzigurishe uzabona amafaranga. Nuko igiti kiranyeganyega kirizunguza, imbuto nyinshi cyane ziramanuka zitura hasi. Nuko wa mwana ayora za mbuto, amaze kuziyora arangije arazitwara azijyana kuzigurisha. Igiti cyasigaye kishimye kiravuga ati byibura wa mwana nakundaga muhaye amafaranga yashakaga. Wa mwana w'umuhungu, wa muhungu yaragiye. Yaragiye yigumira iyo. Igiti kigumana agahinda. Igiti kirababara cyane kubera ko wa mwana w'umuhungu yari yigendeye. Wa mwana w'umuhungu yagezeho aragaruka. Igiti kimubonye kirinyaganyiza n'ibyishimo byinshi, kirambwira muhungu wanjye ngwino dukine, ngwino unyurire, ngwino umanure imbuto zanjye, ngwino uzirye, ngwino be ngiye ngwino wizunguze ku mashami yanjye, ngwino ushaka ibyo ukora, biranejeje banguka. Arangije avuga ati ariko reka nkubwize ukuri, ntabwo nkiri umwana wo kurira igiti, nta nubwo nkiri wa mwana wo kurya imbuto, nta nubwo ndi wa mwana wo kugira ngo nkomeze nkinane nawe. Ati jyewe icyo nkeneye nonaha, ndashaka inzu, ngiye gushaka, ndashaka kugira abana, ndashaka inzu, ushobora kumpa inzu?
igiti kiti ariko se ko ntanzu mfite urabona ari iki kintu nabona nta kintu na kimwe ashobora kubona avuga ati ngiye wahomba nibera mu ishyamba ishyamba niryo nzu yanjye ati nta kindi kintu naguha aturetse kuza ngaho nta kibazo fata ibiti fata amashami yanjye uyakate uyajyane ugende wubake inzu nuko wa mwana nta kindi yakoze dore nguko uko yagarutse angana arurira ajya hejuru akata ya mashami amaze gukata ya mashami arayatwara aragenda nguko iki uko igiti cyasigaye igiti gisigara kingana gutyi afata ya mashami arayikorera arayatwara aragenda ariko igiti kisigara kishimye cyane ese mu byukuri igiti cyari kishimye cyatanze amashami yacyo igiti gisigaye ari cyonyine gisigaye ari iki ari gihimba gusa nta mashami nta mababi byose n'imbuto umwana yabitwaye wa mwana aragenda amara igihe yigumira iyo kure cyane igiti gisigara kiri cyonyine kikajya gihora gifite agahinda ati subize yagenda bite nuko hagiye kuza haza wa musore dore wa musore uko yagarutse angana aza noneho yarabaye agasaza aza yarabaye umusaza arangije ati nta mbaraga mfite zo gukinana nawe igiti cyaramubonye ati ngwino dukine nta mashami mfite ariko ngwino dukine ati nta mbaraga mfite zo gukinana nawe ubu se turabigenza gute igiti kirambwira ati se noneho ko watwaye imbuto ko watwaye amashami yanjye ko watwaye amababi ndaguha iki nsigaye ndi igihimba gusa niki kintu ndibuze kuguha igiti kirangije kuko cyakundaga umuhungu kiramubwira kiti urashaka iki se noneho umuhungu ati ndashaka ubwato ati niba ushaka ubwato ngwino nta kibazo kata iki gihimba cyanjye ugitware ugende ukore ubwato numara gukora ubwato hasigaye ugende unezerwe nuko wa muhungu aragenda akata cya giti atwara igihimba aragenda akora ubwato ariko igiti kiguma kishima yavuga kitiri ndishimye kubera ko hari ibyo nguhaye igiti se mu byukuri cyari kishimye ntabwo cyari kinezerewe igiti dore uko cyasigaye kingana igiti cyasigaye ari akantu ari igitsinsi gusa cyonyine ari gato cyane aricyo kintu gisigaye aragenda yikorera ubwato arangije arigendera igiti cyarishimye ko mu byukuri ntabwo cyari kishimye kuko ntabwo igiti cyari kigihari hari hasigaye igishyitsi cyonyine hashira igihe hagaruka wa muhungu none bwagarutse angana yambaye akagofero ari umusaza ari kukuri none utabasha kugenda ageze kuri cya giti kiti kiramureba kiti urakaza neza kirishima imbuto zanjye zaragiye ameye reka nkubwize ukuri rwose buri kintu byose warabitwaye umusaza arangije asubiza cya giti arakibwira ngo imbuto narazitwaye ariko amenyo yanjye ntabwo yabasha kuziryaho ngeza aha amababi narayatwaye ariko nanone ntabwo nshobora kuyajyamo ikintu ndashaje cyane kuba nabasha kunezerwa nk'ibyina mu mababi yawe nta nubwo ushobora kukurira nta kintu na kimwe ashobora kuba nakora ndashaje cyane igiti si uko byose wabitwaye niki kindi ushaka umusaza aravuga ngo nta kindi nkeneye ahantu ho kuruhuka nkeneye ahantu hacecetse cyane nkeneye ahantu nakwicara nkaruhuka nkanezerwa nkamera neza nuko igiti kirambwira kiti ngaho ngwino wicare nuko wa muhungu wa musaza warushaje wari umaze kugira imyaka nk'ijana na mirongo ingahe aragenda yicara kuri cya giti amaze kwicara kuri cya giti aranezerwa cyane n'igiti nacyo kiranezerwa baguma hamwe barabana bigumira aho ngaho barongera barasazana nuko igiti kirishima na wa mwana w'umuhungu arishima aranezerwa nuko basazira hamwe bigumira aho sijye wahera hahera iki giti kigira ubuntu butangaje hahera iki giti cyatanze ibyo cyari gifite byose abana namwe rero mugire ubuntu kandi mukunda ibidukikije kandi mumenye ko byose bitugeza ku iterambere
murakoze cyane wabasomeraga ni Pacifique Mahirwe mugire ibihe byiza bye bye kuva kera wasangaga abana biguze Rwanda book mobili biraje fata book Abana n'ababyeyi muri mu rugo muraho nanone nongeye kubasuza nkuko nari nababwiye nitwa Pacifique Mahirwe ndo muri Rwanda Bookmobile uyu munsi ibintu ngiye kubigisha cyangwa ngiye kubwira ababyeyi namwe abana muri mu rugo kandi turi buze kugerageza gukora ni ibintu byiza cyane umuntu turimo gufatanya muri Miss umuntu bita Tantine Brigitte uri mu gihugu cy'u Faransa niwe twigishije ibi bintu kugira ngo tubibagezeho uyu munsi rero tugiye kwigisha abana uburyo ki bafata ikaramu cyangwa se crayon cyangwa se ikindi kintu cyari cyo cyose wakoresha mu rugo. Akenshi ababyeyi mujya mwibaza ati ni gute dushobora kwigisha umwana kwandika. Kumwigisha kwandika ni ibintu byoroshye cyane. Tuzi yuko tugira ibintu bigiye bitandukanye iyo turimo kwandika, tugira umurongo uhagaze, tukagira umurongo utambitse, tukagira uruziga, tukagira igice cy'uruziga. Ibi byose ni ibintu ushobora kwigisha umwana kugira ngo amenye kwandika. Ariko ushobora kwibwira ngo iyo uhaye umwana ikaramu akenshi nta kindi ahita akora abigenza gute akunda kugira gutya ukabona arimo kwikorera uko bisanzwe ariko uwo mwana ushobora kumutoza kwandika nibyo rero ngiye kubigisha uyu munsi ikintu cya mbere ugomba gukora ni ukubanza kubwira umwana kuryama hasi iyo aryamye hasi aryama yubitse inda mukurikire uburyo ngiye kubigenza Icya mbere umwana ntabwo umubwira ngo manuka yihuse cyane ariko umwana afite uburyo ki ashobora kumanuka arabanza akamanuka apfukamye yarangiza ukamubwira akagira gute akaryama yubitse inda ababyeyi cyangwa se umwana uri mu rugo arimo kunkurikira dushobora twese kubikora tukabikorera hamwe akaboko k'iburyo niko dukoresha Akaboko k'iburyo cyerekana imbu mwana akunda gukoresha akaboko k'ibumoso nabwo nta kibazo. Ngiye nkoresha akaboko k'iburyo abana munyereka akaboko k'iburyo kanyu mwese. Akaboko karihe ak'iburyo ako wandikisha gafite ikaramu. Ako wandikisha munyereke muzamuri. Noneho tugiye gufata inkokora tuyishinge hasi, dushinge inkokora hasi gutya. Noneho iyo urangije iyo maze gushinga inkokora urafata ukaryamisha akaboko kuburyo ki umwana umufasha uru ruhande rukaba ari rwo rufata hasi mugire gutya mwese turebe gutya reba hano gentil gira gutya urambuye ikiganza gutya noneho tugiye gufata ikaramu yacu ikaramu bayifata gutya ni ntoki eshatu zifata ikaramu wabonye Noneho ugerageza kwifata neza wayifashe wabishoboye turebe noneho dushinge duyire gutya tugiye kwandika inyuguti ya ja turaca umurongo cyangwa se nanone hari igihe ushobora kubwira umwana ngo twandike inyuguti ataramenya inyuguti umubyeyi uri mu rugo icyo ugomba gukora aha ngaha bigufasha umwana kugira ngo abashe kumenya cyangwa se kumetiriza cyangwa kugira ubumenyi butandukanye gufata ikaramu tugiye guca imirongo ihagaze umurongo wa mbere utanyeganyeje akaboko gentil kudaca umurongo cu umurongo gutya twagiye manura gumisha hamwe tsindagira gutya byiza ongera ucundi nawe bikore rejoice bikore turebe twagiye byiza sawa noneho tugiye gukora uruziga nanone tutanyeganyeje akaboko kacu kwakunda ibigumi duce uruziga reba hano gentil byiza bravo ongera ucurundi ruziga byiza bravo ni ukuvuga ngo umwana iyo umaze kumutoza utwo tuntu adukora inshuro nyinshi bigiye bitandukanye Aya akomeje abikora ageraho akabimenyera ugenda umutoza gukora uruziga imirongo kugeza igihe umwana azabasha kwandika inyuguti icyo iyi exercice ikintu ifasha umwana imufasha kugira gute kubasha gukoresha ikaramu
abana rero nababyeyi iri exercise ya mbere cyangwa n'umwitozo wa mbere dukoze turi mu rugo kugira ngo dutangire dutoze abana kwandika ababyeyi akenshi mukunze kuvuga ngo ese niki twakorera abana mu gihe turi mu rugo iri rero ni wo mwitozo wa mbere ukigera mu rugo ushobora gukina n'umwana ugasiga umukoreye inziga eshatu ukamukorera imirongo itatu ihagaze nitambitse cyangwa ukabushobora kwandika nk'inyuguti ya za umwana akabasha gukurikirana uwo mwitozo hari nibindi rero mu kanya gato tugiye kwiga n'uburyo kimushobora kubibyazamo umukino muri mu rugo umwana akazakura yandika kandi uko abikora abasha kubisoma yumana amaze kumenyera guca iyo mirongo cyangwa gukora inziga zitandukanye ushobora kuba wamutoza noneho kwandika ijambo dukomeze dukurikirane ikiganiro soma some naho mu kanya Abana rero n'ababyeyi muri mu rugo ndizera yuko noneho murimo kubona yuko ibintu bikomeje kuba byiza kurushaho muri aka kanya rero nkuko twamaze kwitoza uburyo ushobora kwandika ariko hari ibindi bikoresho ushobora gukoresha uri mu rugo ibikoresho ushobora gukoresha hari igihe ushobora kuba uri guteka ugafasha umwana kumutoza kuba yakwandika hari ukwandika mu kirere hari ukwandika hehe hari n'imirongo hari n'utudomo ushobora gukoresha hakaba nanone n'umukino mushobora gukina mbibutse yuko tugira muri iki gihugu indimi eshatu tugira igifaransa tugira icyongereza tukagira n'ikinyarwanda ni ukuvuga ngo rero ikinyarwanda uretse inyuguti ebyiri Q na X tutagira ayandi izindi nyuguti zose turazifite mu kinyarwanda nizo nyuguti ebyiri zonyine tudafite ari igifaransa ni n'icyongereza byose dushobora kubikorera hamwe uyu munsi rero muraza kubona abantu bambaye ingofero zigiye zitandukanye baraza kubasobanurira impamvu twambaye izo ngofero dukurikirane ikiganiro abana muraho amakuru muri kumwe na papa yambe wo muri Rwanda Bookmobile mu kiganiro soma ansome uyu munsi rero dufite ingofero idasanzwe aha dufite ameza atatu atandukanye ingofero bitewe n'ibara ryayo hano dufite ubururu turi kuvuga igifaransa iyi ngofero ndamutse nyambaye nahita ntangira kuvuga igifaransa hagatangaha naho dufite iy'umuhondo naho bari kuvuga ikinyarwanda gusa ku rundi ruhande rwo hirya naho hari iy'icyatsi naho bari kuvuga icyongereza iyi ngofero rero ndamutse nyambaye nahita ntangira nkahindura ururimi mbibakorere se abana reka mbikore Bonjour 16 Bonjour Comment ça va Ingofero yanjye rero nyikuyemo mpita nongera ngahindura ururimi nkavuga ikinyarwanda reka njye gusura abavuga ikinyarwanda nabo muraho muraho papa yambi Bonjour Bonjour papa yambi nyuma yo gusura abavuga ikinyarwanda ngiye gusura abavuga icyongereza Good morning. Morning, how are you? Fine. Bonjour Dani. Bonjour papa Yambi. Comment ça va? Je vais bien, et toi? Ça va bien. Abana uyu rero n'umukino dushobora kwifashisha mu rugo cyangwa se n'ahandi hose igihe umwana umwambitse iyi ngofero agahindura ururimi akavuga urundi rurimi mwari muri kumwe na papa yambi wo muri Rwanda Bookmobile a ba cha da e fa ga ha i ja ka la ma na o pa ra sa ta u va wa ya za A B C D U F G H I J K L M N O P Q R S T
U, V. W, X, and Y, and Z. Yep. Now, A, B, C. Next time, won't you sing with me? Abana ndabasuje njyewe ndi Tonto Dan wo muri Rwanda Bookmobile. Mwabonye abana bagenzi banyu baturirimbiye inyuguti, ubu rero tugiye kwiga uburyo ki twakwandika za nyuguti ku mpapuro. Ni ibintu byoroshye cyane, ngira ngo n'ababyeyi banyu barabafasha kugira ngo tuze kwiga ukuntu bandika inyuguti ku mpapuro. Mukurikire. Mubyeyi uri mu rugo, ufata urupapuro nta kintu cyanditseho, ugacaho imirongo itatu. Wa mbere ni umurongo utambitse, ukongera ugacunda utambitse munsi yawo, hagati ya ya mirongo ibiri ugakoramo umurongo ucagaguye. Ngira ngo murabona ukuntu bimeze. Hanyuma ukandika ya nyuguti yawe uyandikishije utudomo kugira ngo umwana aze kuyisubiramo neza arebe ukuntu bayandika. Ngira ngo hano murabona ko dufite inyuguti ebyiri ariyo D na E. Hanyuma icyo ukora, uhereza umwana ukamufatira akaza kureba ukuntu ya nyuguti iri mu tudomo akayisubiramo. Murabona rero ko mugenzi wanyu ari gukurikiza bya bindi narimbabwiye, twa tudomo tukoze akagenda adusubiramo yandika ya nyuguti ya D afite ku rupapuro rwiwe. Ngira ngo murabona yuko biza guhura, bikorohera wa mwana kugira ngo amenye ukuntu bandika inyuguti ku rupapuro. Ibi rero biza gufasha na wa mwana kugira ngo amenyere kwandika, agire n'umukono mwiza mu ikayi. Murakoze cyane, mwari muri kumwe na Tonto Dan, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane. Abana n'ababyeyi, nkuko muri mu rugo mwabonye ko twize inyuguti zitandukanye uyu munsi, izo twize twazize noneho kuko uburyo dushobora kuzandika n'uburyo dushobora kuba twazivuga. Ese nk'umwana utumva cyangwa atavuga uri mu rugo ashobora kubishobora? Reka turebe mu kanya gato Sergine afatanije n'abana kugira ngo batwigishe ururundi rurimi rushyashya rw'amarenga. Mukurikirane ikiganiro Soma Some. Abana rero tugiye kwiga uburyo kibandika inyuguti bakoresheje ururimi rw'amarenga. Muzajya mubisubiramo: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z. Tumaze kubereka uburyo bandika inyuguti mu marenga, noneho ubu ngiye kubereka uburyo bandika Rwanda Book Mobile mu marenga. Rwanda Book Mobile. Rwanda Book Mobile. Subiremo
Rwanda Book Mobile. Soma, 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 soma. Abana ikiganiro soma some nize ko mwakiryohewe uyu munsi nange byashimishije cyane mwabonye ko uyu munsi twasomye igitabo cyitwa igiti gitanga kigira ubuntu kandi nanone twize uburyo ushobora gufata ikaramu yawe nizere ko mugiye kwiga kwandika mu rugo ikindi twize ibintu byinshi cyane bitandukanye aho uriho hose ushobora kwitoza kwandika ushobora no kwibuka ibyo wize aho waba uri hose ikindi nanone nagira ngo mbabwire ngo uyu munsi byaragatangaza kubera ko twanyuze mu bintu bitandukanye reka dushimire rero abantu badufashije uyu munsi twa dufite Tantine Lilian twa dufite Tonto Dani twa dufite Papa Yambi dufite ndetse na Feri abo bose mwabonye ko babegeye babagejejeho ibintu bitandukanye turashimira n'abana bose twari turi kumwe mwabonye ko nimba abana babishobora namwe mwabishobora abana murakoze cyane mugire ibihe byiza mwari kumwe ndetse na Pacifique Mahirwe wo muri Rwanda Bookmobile soma some